byari ku itariki 25 z'ukwezi kwa 7 1959 ubwo inkuru y'incamugongo yageraga mu Rukari Nyanza ivuga ko Nkubito y'Imanzi umwami w'ibigango Mutara wa gatatu Rudahigwa yatanze aguye ibujumbura mu Burundi mu rupfu rw'amayobera nyuma y'imyaka 62 na n'ubu rupfu rwe ntiruravugwaho rumwe kuko yatanze hashize amasaha make agiye kureba muganga wo mu Bubiligi akamutera urushinge ari narwo benshi bavuga ko rwabaye intandaro y'urupfu rwe gushinja abakoroni b'Ababiligi kuba inyuma y'urupfu rw'umwami Rudahigwa bifite imvano nyinshi dore ko yaramaze iminsi yaratangije ibikorwa biganisha u Rwanda ku bwigenge kandi batarabishakaga urupfu rw'umwami Rudahigwa rwababaje cyane abanyarwanda b'icyo gihe kuko rwatunguranye ruza mu bihe bibi bari bamukeneye cyane kubera ibihe yajemo ubukoroni bumaze gushinga imizi byatumye Rudahigwa b'umwami wihariye wagiye agira amateka atandukanye n'abandi bami bamubanjirije haba mu buryo bw'imibereho imikorere n'ibindi kuri uyu munsi nyuma y'imyaka 62 atanze twabateguriye ibintu bidasanzwe byamabayeho bitandukanye n'ibyagiye biba kubamubanjirije cyambere wamenye n'uko yiriwe mwami rukumbi uri ku rutonde rw'intwari z'u Rwanda Mutara wa gatatu Rudahigwa yashyizwe mu cyiciro cy'imena mu ntwari z'u Rwanda zibukwa mu tariki ya mbere Gashyantare ubutwari bwe bushingiye ku mpinduka nyinshi yazanye mu mibereho y'abanyarwanda aca ubusumbane akicisha bugufi kandi agaharanira ubwigenge bw'u Rwanda gasaba urukundo agiriraga igihugu n'abana bacyo rwibukwa cyane ubwemeraga kugaba inka ze ubwo inzara yaruzagayura yari yugarije abanyarwanda yanze akarengane akarwanya yivuye inyuma ndetse mu mucamanza mukuru mu rukiko rw'umwami kubera ukuri ubutabera n'ubunyangamugayo byamurangaga yakuyeho inka za kamirwa k'umwami aca ubuhake n'ubucakara n'indi byitwarira idakwiye yarangaga bamwe mu batware bo ku ngoma ye byose bigamije kubona u Rwanda rufite abaturage bareshya kindi wamenya kuri uyu mwami uri mu banyuma batwaye u Rwanda nuko yari afite abagore babiri mu muco nyarwanda kica umwami yasimburwaga n'umuhungu we ibyo byatumaga kubyara k'umwami bihabwa agaciro gakomeye haba kuri we n'igihugu muri rusange kuko uretse kwishimira ko yabyaye nk'ibyo muri rubanda yabaga cyane wazaraga ingoma Rudahigwa yabanje gushakana na Nyirankomare mu gihumbi 1933 babyara n'umwana w'umukobwa witwa Gasibirege waje kwitaba Imana akiri muto nyuma yashakanye na Rosaria Gicanda babanye kuva mu gihumbi 1942 kugeza atanze mu gihumbi 1959 muri byinshi bitazibagerana mu buzima bw'intwari y'Imena harimo ko yeguriye u Rwanda Kristu umwami umwami Rudahigwa niwe wa mbere washakanye n'umwamikazi bagashyingiranwa imbere y'Imana hari muri Mutarama y'igihumbi 1942 abyemererwa atarabatizwa kugira ngo abe umuyoboke w'idini gatulika na rubanda rukurikire ntambwe ye nyuma yaje kubatizwa yitwa Charles Léon Pierre ku itariki 16 z'ukwa 10 mu gihumbi 1946 niho yatuye u Rwanda n'ubwami bwe Kristu umwami mu isengesho yasengeye mu birori byabereye I Nyanza abahanga mu by'umuco nyarwanda basobanura ko guha u Rwanda Kristu umwami we yari yabihaye igisobanuro cyo kururagiza Imana atari ukurugabiza abazungu nk'uko bamwe babitekereza mu kwima kwe igitangaje kindi kirimo nuko atibitswe n'abiru mu mwaka wa nyuma wa Yuhi wa gatanu umusinga ku ngoma yasuzuguwe n'abazungu cyane bamwambura ububasha n'ubudahangarwa umwami w'u Rwanda yabaga afite bapfaga katemera amategeko n'amabwiriza yabo ibikorwa byabo akabirwanya bahereye ku mutegeka guca iteka atifuzaga bahagarika imwe mu migenzo yari ifite agaciro gakomeye mu muco nyarwanda nk'ikirango cy'igihugu birangira bamukuye ku ngoma abazungu bamukuyeho nirabo bimitse umuhungu we Mutara wa gatatu Rudahigwa babonaga nk'uzabumvira cyane ubusanzwe mu migenzo y'ibwami umwami mushya y'ibikorwa n'abiru nyuma yo gutanga kwa se bikabera mu muhango wo kumutabariza ibya Rudahigwa siko byagenze kuko yimitswe sakiriho amaze kwirukanwa mu Rwanda yabaye impunzi mu mahanga mu buryo bw'ubu ni nk'aho Rudahigwa aheretse se ku ngoma kuko atakurikijwe imihango yari isanzwe akimasa kiriho kandi atari we wamuhaye ingoma uyu mwami kandi mu mateka y'u Rwagasabo niwe rukumbi rwagize wakandagije ikirenge mu ishuri Rudahigwa asimbuye sakiri ku ntebe y'ishuri ari naho yabangikanyaga inyigisho z'idini gatulika n'amasomo asanzwe se umubyara Yuhi Musinga yari yarize bivuze ko ari we wari ubaye uwa mbere wize amasomo yeherewe mu ishuri ry'abana b'abatware yongeraho inyigisho za kiliziya gatulika y'igihe kibeho ari nazo zamwongerera amahirwe yo kuba umwami kuko abihaye Imana bashakaga ko igihugu kiyobarwa n'umuntu ubumvira Musenyeri Classe yamwiyumvagamo bituma mukuru we witwaga Rwikemera nawe wari warize mu ishuri ry'abana b'abatware anakora I Kigali atabasha kwemererwa kuba umwami uyu mwami kandi yari yaratangije ikigega gifasha abakene kwiga umwami Rudahigwa yari yarize
ndetse amaze no kubona neza akamaro k'amashuri cyane ko byamugejeje ku ntebe y'ubutware. Ageze ku ngoma, uburezi yabushyize mu byongereye ingufu cyane. Yatangije ishuri ry'abayisilamu ku ntwari I Nyamirambo rikiriho na n'ubu, atangiza ishuri ry'abene Mutara, ashinga amashuri adashingiye ku madini ndetse yohereza Abanyarwanda ba mbere mu kwiga mu Burayi. Mu gufasha abana b'abakene batabashaga kwiga kubera amikoro, Umwami Rudahigwa atangije ikigega cyiswe Fond Mutara cyari kigamije kubagoboka nabo bakagerwaho na gahunda y'uburezi. Hari aba mbere boherejwe I Burayi kubwe, ariko amaze gutanga icyo kigega cyabaye nk'igicitse intege. Ikindi nuko kubera urukundo Rudahigwa yakundaga siporo rwatumye ashinga ikipe. Mu by'Umwami Rudahigwa yari yihariye harimo no gukunda siporo itari yagateye imbere cyane muri ibyo bihe by'umwihariko muri Afurika. Ku giti cye kinaga tennis n'umupira w'amaguru. Yari afite n'ikipe umupira w'amaguru yari igizwe n'abatware yitwaga amaregura. Iyo akenshi bajyaga gukina bahuraga n'ikipe bazungu babaga mu Rwanda. Irwo inkwavu muri Kayonza niho hari stade Rudahigwa n'ikipe ye bakundaga gukiniraho. Uyu mwami kandi niwe watangije urugamba rwo gusaba ubwigenge. Umwami Rudahigwa niwe wateye intambwe ya mbere yanga agasuzuguro k'abakoloni b'Ababiligi, yandikira umuryango w'abibumbye awusaba ko basubira iwabo Abanyarwanda bakiyobora. Hari mu nkunduro ikomeye yabaye mu bihugu bya Afurika mu myaka ya za 50, bivugwa ko yari afite imikoranire ya hafi na Patrice Emery Lumumba waharaniye ubwigenge bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo ndetse na Rwi rwa Gasore mu Burundi. Ibi bifatwa nk'ikimenyetso cy'uko atarwaniraga ishya ku Rwanda gusa, ahubwo yari afite Afurika ku mutima. Mu 1956 yandikiye umuryango w'abibumbye awusaba gukura Ababiligi mu Rwanda. Mu ntangiriro z'1959 yongera kohereza ubusabe, none avuga ko hatangwa n'itariki nyirizina igihugu kizaboneraho ubwigenge. Uwo mwaka niwo yagiriyemo I Bujumbura ku itariki 24 z'ukwezi kwa karindwi, aho yitabiriye inama y'abayobozi b'Ababiligi muri Rwanda Urundi yari bube ku munsi ukurikira. Bukeye bwaho nibwo yatanze amaze guhura n'umuganga w'Umubiligi. Yari yarateganyije ko nyuma y'iyo nama yongera kwibutsa umuryango w'abibumbye ku Rwanda rukeneye ubwigenge. Ikindi cyihariye kuri uyu mwami ni uko ariwe watuye mu ngoro ya kijyambere. Rudahigwa ntiyabaye mu ngoro y'umwami izwi nka kambere, yari isanzwe iturwamo n'abami b'u Rwanda. Amaze kwima ingoma mu 1931 yahise atangira kubakirwa ingoro ye ya kijyambere ahita mu mwaka wakurikiyeho. Yarimo icyumba cye n'icy'umugabekazi, ikabamo ibiro, uruganiriro, igikoni n'aho yashyiraga imodoka ye. Yari iteye nk'izo mu Bubiligi, isize amarangi kandi irimo ibikoresho bitakiri bimwe bya gakondo nk'ibyo se n'abandi bamubanjije babaga bafite mu ngoro yubakishije ibyatsi. Iyo nyubako ya Rudahigwa n'ubira cyari Nyanza ni mu majyepfo y'u Rwanda. Icyanyuma twabateguriye kuri Rudahigwa nuko ari we mwami watunze imodoka akanagenda mu ndege. Rudahigwa niwe mwami wa mbere w'u Rwanda watunze imodoka, ndetse yakundaga kwitwara kuko n'igiherekezaga I Burundi akagwayo niwe wari wagiye yitwaye. Abami bamubanjirije ntabwo batunze imodoka, hari n'ibitewe n'uko ko ku bwa Semusinga nta mihanda ihagije yabaga mu Rwanda ku buryo imodoka zahagenda. Ariko no kuba atarumvikanaga n'abazungu nta mahirwe byamuhaga yo gutunga imodoka ye bwite. Rudahigwa kandi yabashije kurenga amazi magari agera mu Bubiligi n'indege, aba mwami wa mbere mu bami b'u Rwanda warukoze urugendo rwo mu kirere. Ni urugendo rwabaye mu mpera z'umwaka w'1949 aho yajyanye n'umwamikazi Rosaria Gicanda. Mu 1959 nabwo byari biteganyijwe ko kuri uru rugendo rw'indege yerekeza I New York muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kwibutsa umuryango w'abibumbye ko igihugu cye keneye ubwigenge. Atanga bidakunze.